imani ikomeye bisumba byose bishobora byose ibasha gukora ibyananiye abantu ijya imbaraga z'abami n'abatware n'ibikomangoma ari yahozeho kandi iriho izahoraho iteka mu bihe byiza cyangwa ibibi ihora ari imana n'igihinduka n'ibihe ijuru n'isi n'ibiririmbire bihoraho mu bihe byiza cyangwa ibibi ihora ari imana n'igihinduka n'ibihe ijuru n'isi n'ibiririmbire bihoraho Ntukizere umwana w'umuntu akora bimwe ntiyabasha byose yifuzwa nabo si rimwe gusa nimenye ibyo umuntu ayikeneyeho ikamugenera niyo dukesha kubaho no guhumeka tuyisingize mu bihe byiza cyangwa ibibi ihora ari imana n'igihinduka n'ibihe ijuru n'isi n'ibiririmbire bihoraho mu bihe byiza cyangwa ibibi ihora ari imana n'igihinduka n'ibihe ijuru n'isi n'ibiririmbire bihoraho n'ibindi nk'ibyo birakenerwa ariko ntibikwiriye kwiringirwa nyuma yo kubona ubutunzi n'ibindi ukeneye byose ukeneye kwiyegurira Uwiteka akakuyobora byiza cyangwa ibibi ihora ari imana n'igihinduka n'ibihe ijuru n'isi n'ibiririmbire bihoraho mu bihe byiza cyangwa ibibi ihora ari imana n'igihinduka n'ibihe ijuru n'isi n'ibiririmbire bihoraho ijuru n'isi n'ibiririmbire bihoraho ijuru n'isi n'ibiririmbire